Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge, zinduka usenge, byuka usenge. Njye wumva kuri mikoro ndi Mame Benezeri. Reka dusome Ezekiyeli 16, umurongo wa 8 kugera ku wa 9. Haravuga ngo: "Nuko nkunyuzeho ndakwitegereza, mbona ugeze igihe cyo kubengukwa, maze ngutwikiriza umwitero wanjye, nambika ubwambure bwawe. Ndetse narakurahiye, nsezerana nawe, maze uba uwanjye, niko Umwami Uwiteka avuga. Mera ko nkuhagiza amazi, ni ukuri ngukuraho amaraso yawe rwose, kandi nguhezuza amavuta." Amen. Reka tubwire Yesu muri iki gitondo, tubanze dushimire Imana uduhaye ubuntu bwo kubaho, kuramuka, amahirwe akomeye ko tugihumeka. Nitumara gushimira Imana, turiyuhagiza amaraso ya Yesu. Nitumara kwiyuhagiza amaraso ya Yesu, turabwira Uwiteka ngo yongera atugarukeho, ko batangira bavuga ko uyu murongo wa 8 hano muri Ezekiyeli 16 ngo: "Nuko nkunyuzeho." Bwira Yesu ngo hari igihe wanyuzeho nkura mu byaha, hari igihe wanyuzeho mbabaye unkiza amubabaro. Bwira Yesu ngo hari igihe wigeze kunyuraho ndushya uranduhura, nongera ugaruke, nongera ugaruke unyureho. Haleluya, haleluya. Ngo mbona ugeze igihe cyo kubengukwa, ni igihe cyo gutabarwa, ni igihe ibyatwanze ko bitwemera. Hano ahubwo abaseribateri mushishikare musenge bababenguke. Ni igihe ibintu bigomba kutwemera. Hano bijyana no kwemerwa, kubengukwa ni ukwemerwa, bakagukunda, bakakwemera. Amena. Ngo maze ngo mbona ugeze igihe cyo kubengukwa, maze ngo utwikirize umwitero. Ubwire Yesu ngo ibindi byari bintwikiriye biveho, ahubwo wowe untwikirize umwitero wawe. Haleluya. Ngo nambike ubwambure bwawe. Ye baba we, hari ubwambure, hari abatwambitse urubwa, hari abatwambitse ibitutsi, hari abatwambitse indwara, hari indwara zatwambaye, hari ibintu byari bitwambaye bitari byo. Ubikureho, wisengere igitondo, wisengere, ntagire undi usengera. Ubwire Yesu ngo nkureho ubu bucakara, nkureho ubu buretwa, ubu bwambure. Hari naho twagendaga gusa tutambaye. Ubwire Yesu ngo upfuke ubu bwambure bwanjye, twe gukorwa n'isoni. Bwambure iyo buhari umuntu akorwa n'isoni, umuntu aramwara. Ariko iyo Data wa twese yatwambitse, atwambika amavuta yo kwishima, adutwikiriza umwenda w'umunezero, adutwikiriza ibihe by'ibitwenge no guseka. Haleluya, Imana ishimwe. Ngo ndetse narakurahiye, nsezerana nawe. Ni ukuri dufite isezerano ryo gucungurwa, ry'agakiza, ryo kuzabana n'Imana akaramata. Ngo maze ubu wanjye, turi aba Yesu, nta wundi udufiteho uburenganzira, nta wundi udufiteho ububasha uretse Kirisito wazutse. Mumera ko nkuhagize amazi, Yesu yaratwuhagiye. Hari amazi n'amaraso byo mu rubavu rwe bitwoza, bikadukuraho ibyaha, imicafu yose, imyanda yose ikatuvaho, tukaba bashya. Haleluya. Ngo kandi nguhezuza amavuta, amavuta y'umwuka w'Imana. Ni ukuri ubwira Umwuka ngo wongere umpezure, ibyari bishaje bivemo. Bwira Umwuka ngo wongere umpezure, mbe mushya, wongere umpezure, umpezuze ubuntu bwa amavuta y'umwuka wera w'Imana akuzure, yongere ibyari bishaje bivemo, ahubwo mu mperezo yawe habemo amavuta mashya, habemo amavuta mashya. Ibyari bitwikiriye ubuzima bwawe, byari bitwikiriye amazina yawe bive, ahubwo umwuka araduhezuze, isura yacu ayihezure, ibe nziza, ibe nshya mu mwuka, duhezure, tugire ibintu bishyashya bizima. Impano zacu azihezure, zongere zikore bundi bushya ndetse kurusha uko zakoraga. Adutyaze, hatuvuge ngo wongere duhezure, udutyaze bundi bushyashya, udushyire ku rufatiro mu buryo bumwe n'ubundi. Ni wowe uzi aho watyazisha umwuka wera w'Imana, ni wowe uzi aho wabwira umwuka wera akaguhezura, ukihezura. Kwihezura, urihezura, ugakaraba, ugasa neza, ukambara neza. Haleluya. Wa mwambaro ugumye kugaruka ari mu gice cya 8 birimo naha, urihezura ukambara neza. Reka ndekeraho, buri muntu wese arisengera. Yesu ahabwa icyubahiro. Niturangiza. Umunsi wacu turawuha Imana. Tubwire Yesu watwemereye kubaho agumye afate contrôle na volant y'uyu munsi. Haleluya, haleluya, amen. Shimwa Mana waradutabaye, we wadukuye mu maboko ya Farawo. Shimwa Mana waradutabaye, wadukuye mu buretwa bwo kwa Farawo. Shimwa Yesu we, shimwa Yesu we, waradutabaye. Shimwa Yesu, shimwa Yesu tugiriye ubuntu turiho. Shimwa Yesu tugiriye ubuntu durahagaze mu isi y'ababaho, twongeye kuvuga. Shimwa Yesu uratwemereye, tubumbuje akanwa kacu tugushima. Shimwa Yesu duhaye umwuka ku buntu. Shimwa Yesu turahagaze ngo duhamye imirimo yawe no gukomera kwawe. Shimwa Yesu uyu munsi uduhaye. Shimwa Yesu ubuntu tugiriye. Shimwa Yesu imbabazi. Haleluya! Shimwa, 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 shimwa Papa, shimwa ubuntu bw'uyu munsi, shimwa ineza yawe uduhaye, shimwa kurengerwa nawe, shimwa kutwemerera kubaho n'ibyacu n'abacu. Shimwa Yesu kuturindira imiryango, kuturindira abana, kuturindira abo turi kumwe mu mazu, kuturinda buri wese aho yaraye, aho yarari. Shimwa Yesu kuduhagararaho. Himbazwa Mwami, tugusize hejuru, niwe Mana ikwiye gushimwa. Ibyo wakoze ni iby'imbaraga, udusubije mu mwuka tukabaho. Iyo tubayeho tuba turi abakandida b'amasezerano kandi biba bigishoboka. Haleluya, biba bigishoboka. Mwami, turagushimiye ineza yawe uduhundagajeho, imbabazi utugiriye, urukundo rwawe. Twiyuhagije mu maraso yawe Mwami, niho twiyuhagiriye. Tubabarira icyaha cyose, icyandiko cyaturegaga. Eza iminwa yacu, eza imirebere yacu, imivugire yacu. Tweze nubwo twari mu ituro, hari aho usanga umuntu yacumuye, hari aho usanga umuntu umwuka wacumuye. Maraso Yesu nanyure mu mwuka wacu twozwe, nanyure mu mibiri yacu, igihimba, amaguru n'amaboko, buri rugingo rwozwe. Nanyuremo, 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 mu mazina yacu yozwe. Tuyinitse amaraso ya Yesu, twuhagirwe, tubonezwe. Witeka utwishimire, Yesu twishimire, Mwuka wera utwishimire. Ikimenyetso cy'amaraso Yesu kiri ku gahanga kacu, aho turi buce hose, aho turi bunyure hose, ngo abafite icyo kimenyetso ntateka bazacirwaho. Shimwa, shimwa Mwami, ikimenyetso cy'amaraso Yesu kituriho. Uyu munsi turawuzanye, turambitse mu biganza byawe Mwami. Wigeze kutunyuraho uradutabara, udukura mu byaha, mu bisogororo by'ibyaha, mu myanda, utuvanayo, uratwuhagira. Haleluya! Uyu mwanya naho Mwami ndasenze, wongere ugaruke Mwami, wongere ugaruke mu buzima bwacu, ongera ugaruke mu buzima bwa buri wese. Reka twongere tukubone. Haleluya! Reka twemerwe, reka tubengukwe. Byatwanze bitwemere, amafaranga twemere, ibihe byiza bitwemere, ibyari byaratwemeye bitari ibyo bihe imisozi yari iriho yatwaye dutewe, yari yaratwemeye itariyo, uyituvaneho. Ibihe twari turimo byari twarabaye ba nyirandarwemeye kubera ko nta yandi mahitamo, ibyo tubiveho mu izina rya Yesu. Ahubwo wowe ibyo wagambiriye bitwemere, iyi mugambi wawe Mwami duhuze nawe, duhure n'umugambi wawe ko nta cyawuhindura. Ibyatuzererezaga biturushya, haleluya, aho hose Mwami utwigire hafi. Oh haleluya, udutuze mu mugambi wawe, udutuze muri bya bindi wagambiriye kera ngo tutarabaho, wari udufite mu biganza byawe, wari utuzi Mwami. Shimwa, shimwa, haleluya. Reka udutwikire, udutwikirize umwitero wawe, hambika ubwambure bwacu Mwami. Ibindi byari bidutwikiriye, ibyuka byari bidutwikiriye nibimenagurike mu izina rya Yesu, nibimenagurike. Byari bitwikiriye imitwe yacu, byari bitwikiriye imitekerereze yacu, imirebere yacu, imivugire yacu, imikorere yacu, imigendere yacu, ibyari bitwikiriye amazina yacu ngo atagaragara, ibyari bitwikiriye ibiganza byacu, aho twari dutwikiriye hose n'icyo kidutwikiriye bimenagurike, bimenagurike, twebwe dutwikirwa, haleluya, n'umwitero wawe Yesu. Wongere udutwikirize umwitero wawe, udutwikirize kurabagirana, udutwikirize impundu, udutwikirize umunezero, udutwikirize guseka. Amaraso Yesu aba ariyo adutwikira. Utwambike Mwami. Mwami, aho twagendaga gusa utwambike, aho twari twarambitswe ibitari byo, aho twari twarambaye urubwa, aho twari twarambaye gukozwa n'isoni, aho twari twarambaye amarira n'agahinda, twese ibyo twambara utwambike, Mwami, wambike buri bwambure bwari buturiho, utwambike kurabagirana, utwambike ibyishimo, utwambike, utwambike, utwambike. Haleluya! Ubwiza bwawe, Mwami, igitinyiro cyawe, kugirirwa neza nawe bitwambike, utwambike. Haleluya, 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 haleluya! Utwambike ikanzu yo gukiranuka, utwambike amahoro, utwambike umutuzo. Ibindi twari twarambitswe n'abagome n'abakozi ba Satani na Satani ubwe n'ibishwanyagurike, bituveho, bishye, bikongoke. Muri wowe Imana nubinyuremo. Urubwa n'amagambo bari baratwambitse, ibitutsi bari baratwambitse, aho twari twarambitswe ibibi mu bantu, aho twari twarambitswe ibibi mu bihugu turimo, aho twari twarambitswe ibibi mu gihe, ibyo byose ubidukureho, ahubwo twambare ibyo wateganyirije, twambare gukiranuka, twirimbishe ku mukwaraje. Haleluya, haleluya, haleluya! Ngo ndetse uturahira isezerano, iyo wasezeranije urasohoza. Mwami, dusengeye amasezerano yacu. Hari amasezerano watwemereye tugikizwa, hari icyo ijambo ryawe wasezeranye kuri twe, Mwami, ibyo aba ari byo bisohozwa gusa. Abasezeranye kutwica, amasezerano atari yaburizwemo, amasezerano atari yo turayasheshe, turayavuguruje, tuyasutsemo amaraso ya Yesu, asibike ku mazina yacu, ku mibiri yacu, mu mwuka wacu, ku ngo zacu, ku rubyaro rwacu, kwabo twubakanye, mu gihe cyacu, mu bihugu turimo, ku butaka duhagazeho, mu mazu yacu, mu miryango yacu. Ibyo byose bisibike, Mwami, bisibike mu izina rya Yesu. Haleluya! Nkomera ko nkuhagize amazi, utwuhagize amazi yo mu rubavu rwawe, Mwami. Hari amazi n'amaraso byo mu rubavu rwawe, n'ibitwuhagire, n'ibyuhagire imitwe yacu, ibitagomba kutubaho biveho, buri myanda n'imicafu byose biveho, ibyari ibyaha bikidukurukaho biveho, n'ibyuhagire igihimba cyacu, ibitagomba kubaho biveho, mu mwuka wacu wubagirwe, amaboko n'amaguru byacu byuhagirwe. Yesu, Yesu, imigenzereze yacu yuhagirwe, imigendere yacu, imikorere yacu. Yesu, amasezerano yacu turayuhagiye mu maraso ya Yesu. Amaso yacu niyuhagirwa abone, indimi zacu turazuhagiye. Yesu, ibyo twavuze bibi byaduciraga urubanza biveho. Mwuka wacu, ijwi ryacu turaryuhagiye, iminwa yacu turayuhagiye, amatwi yacu turayuhagiye. Ibyo twumvise tutagombaga kumva, ibyo twumvise bidakwiriye, ibyo byose bive mu matwi yacu, bisohokemo. Amaraso Yesu nanyuremo. Asante Papa, ndakumva, Mwami. Haleluya! Himbazwa Kristo, himbazwa, himbazwa Mucunguzi, himbazwa Mwami w'abami. Haleluya, haleluya, haleluya! Ngo kandi nguhezuza amavuta, uduhezure, Mwami, nyuma yo kutwuhagira nkuduhezuza amavuta. Hari ibikeneye amavuta y'umwuka w'Imana, hari ibikeneye amavuta y'umuriro, hari ibikeneye gukongoka bikatuvaho burundu, hari ibyari byaradufasheho byakururukaga kuri twe nka cya kindi cyakurukaga ku kuboko kwa Pawulo, bikeneye umuriro. Mwuka Wera w'Imana w'umuriro binyuremo, bishye, bikongoke. Hari ibyadukururukagaho by'induru, izo nduru zinyuremo umuriro w'Imana, hanyuremo ijwi ryawe rimira ayo majwi yose yatuvugirizwagaho mu izina rya Yesu, atava kuri wowe. Hari ibyadukururukagaho by'abantu babi, byo byose ubyirukane. Hari ibyadukururukagaho by'ibibazo n'ibigeragezo n'intambara z'urudaca, hari ibyadukururukagaho bya karande, bidukureho. Senye ibitavuga Imana kuri twe, uriba turimbure mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya! Ubuntu bwawe butuzenguruke, imbabazi zawe tuzenguruke, ineza yawe tuzenguruke. Yesu Kirisito, ibitavuga Imana byose ntibiceceke. Haleluya! Wowe uganze, wowe ugaragare, wowe ukore, Mwami. Elishadayi, Elishadayi, Elishadayi! Yesu, Yesu! Haleluya, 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 haleluya! Haleluya, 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 haleluya! Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu! Ndakumva Mana, urakoze Yesu, urakoze Mukiza, urakoze Mwami w'abami, urakoze Nyir'ibihe, urakoze Papa. Wumve gusenga kwa buri wese muri iyi gahunda ya gusenga mu gitondo. Uwo mugisha umuntu wese uzinde tugasenga kuri uyu munsi, Mwami, izina rye rihabwa icyubahiro. Haleluya! Uyu munsi tuwufatanyije n'ubu buntu, uyu munsi tuwinitse mu maraso yawe, uyu munsi uturagire, uyu munsi uturebe neza, uyu munsi utwishimire, uyu munsi utugote. Haleluya! Ibyo wagambiriye kuri twe aba ari byo biba, bitagomba kutubaho ntibibe. Mu izina rya Yesu turabisibye. Amaraso ya Yesu, ubwami bw'umwijima bwimuke, bitavuga Imana bifatwe mpiri muri iri jambo mu izina rya Yesu Kirisito. Mwuka Wera w'umuriro abaroho udutwikira intambwe zacu, ibyacu byose, ibyo turi bukore tubihuje n'iri jambo, bisohozwe nawe mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu, izina ryawe nirihimbazwe. Umye utwuzuza urukundo, uduhaze Mwami, uhaze kwifuza kwa buri wese, icyubahiro kibe cyawe. Haleluya, shimwe Mwami, uwo mugisha Mwami buri wese none n'iteka ryose, amen. Umwami ahabwe icyubahiro, izina ry'Uwiteka rihimbazwe. Umunsi mwiza. Numva hariho ikirere cyo gusenga, wabona urabona ko nakoze video ndende. Komeza nawe wisenge, nanjye ngiye gukomeza gusengera ahantu ndi. Shalom.